Duhere hehe duhere. Reka duhere Astrid. Duhere Astrid kuko niho ikibazo cyari kokereje ibintu byakomeye. Ferwafa yateje impagarara, Ferwafa yateje amagambo gega abantu baravuga bate se Ferwafa ibintu bikoreye iki? Ese ni ubudasa bw'umupira w'amaguru mu Rwanda kubuza ikipe kuba yakina? Abatese bati ibi bintu muhora mukangurira amakipe kuba yaba ngo umupira w'ungukabo ubucuruzi. Waba ubucuruzi gute muzengereza abawuyobora n'abawukora mu makipe? Igikimara igakora ibishoboka byose igategura ariko igakomwa mu nkokora ku munota wa nyuma. Ibyo nibyo twatangiye tuvuga tuti polemike zidafite icyo ziribuze kubyara. Ubwo rero uti byagenze gute ikipe ya Mukura Victory Sport ejo twari twagarutse ku myiteguro yayo yikitwa Mukura Season Launch. Hanubwo ngo ari Mukura Day. Bitegurira ibirori byabo, batumira ba DJ, bakora buri kimwe ariko baranavuga bati dutumire Rayon Sport tuzahure nayo. Ni ikintu kimaze igihe gitegurwa nyuma yaho ngo Ferwafa isohoye karandiriye yuko cyangwa se ingenga bihe yuko imikino y'umupira w'amaguru mu Rwanda izagenda mu mwaka wa 2024-2025 niba nibuka neza hari tariki 3 z'ukwezi kwa 7 niho basohoye ingenga bihe bakaba baragaragazaga ko Super Coupe yagombaga kuba ku tariki 11. Kuva icyo gihe ikipe ya Mukura Victory Sport ngo yatangiye kugenda runono igenda bucece ireba uburyo kiyazategura umunsi wayo wa Mukura ironshinga nyine sezo yayo ya 2024-2025 harimo kwerekana abakinnyi ndetse n'ibindi. Bati rero ku itariki 7 twebwe twahise tunegosia ikipe ya Vipers. Ikipe ya Vipers barayandikira icyo gihe na Rayon Sport rwose yashaka uburyo kiyazana ikipe ya KCCA. Beza kurangira bitewe na nirushanwa riri kuba muri Uganda ryitwa Top 8 cyangwa se FUFA Super 8 ngo na makipe 8 ya mbere. Birangira aya makipe abwiye reka duhere kuri ikipe ya Vipers ibwiye Mukura ko iyi tariki iyi Vipers itaboneka. Mukura irakomeza iricecekera ikajya yanga gutangaza ikipe bazakina bitewe nuko itari yakayibonye ndetse no gusohora gahunda uko igende kwicara. Babanze bumve intambwe Mukura yari iteye, yaravugaga ati kugira ngo ibirori bibe biryoshye turazana ikipe mpuzamahanga. Biranga. Nyuma yaho Mukura ikomeza kugenda inegosiya. Yego. Ferwafa nibwo yaje guhindura itariki ya Super Coupe. Ivana ku itariki 11 ishyira ku itariki 10. Ariko ibyo ngibyo ntiyabikora ngo imenyeshe amakipe yose ntitunavuge Mukura hari n'izindi kipe ziba zitegura match mikoro. Uretse gushyira Ferwafa ibikora buturi bucece yiturije ubwo ni icyambere turi kuvuga ibikora buturi bucece irabyandika ibishyira kuri Twitter nyine biragaragara ariko ntiyabimenyesha mu buryo bw'officiel amakipe abanyamuryango nk'uko yari yabikoze ijya gutangaza ingengabihe. Kuri Ferwafa yari ifite ukuri tariki 11 hari igikorwa gitegerejwe cyirahira ry'umukuru w'igihugu yakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ariko ntabwo byari burangiraho nubwo ifite impamvu yumvikana yagombaga kubwira amakipe ngo bya bintu birahindutse niba hari ibyo muri gutegura ku itariki 10 ubwo ariko nanone turaza kubiseseramo turebe ese ubundi naringize ngo ugiye kuvuga ngo niba hari ibyo muri gutegura mu byihorere turaza kubyinjiramo. Ubwo Mukura ikomeza gutegura ibyayo ishakisha ikipe niki nibwo igeze aho yumvikana na Rayon Sport uko bakina ku itariki 10 hanyuma Mukura Victory Sport Rwazire niho hazimo ibyo bya Venom yandikira Ferwafa yimenyesha ko yamaze kumvikana na Rayon Sport ko bazakina umukino ku itariki 10 mu rwego rwo kuronshinga nyine iyo Mukura season launch event. Hanyuma Ferwafa noneho yo irayibwira ati reka. Ubwo nyine ni muri iki cyumweru n'ubundi. Ferwafa yahise yisubiza. Ntabwo irayisubiza ni mu magambo n'ubundi. Yego. Bati ibyo ntibishoboka, bati ku itariki 10 hari iki? Super Coupe. Kuko Ferwafa iyo wateguye kiriya gikorwa ni nayo ibigomba kugira gute kuguha abasifuzi. Oya muri formalite Ferwafa niyo boss y'umupira w'amaguru. Nibise ikipe yose igiye gukina umupira igomba kumenyesha Ferwafa n'ama activity y'umupira nibo bayashinzwe mu gihugu. Ariko akenshi
ikipe n'ubundi bibizi ko umukini za ukina ikibisaba Ferwafa ni nabasifuzi nibijyanye n'abasifuzi no kuba Ferwafa ibizi kugira ngo atazaba ikintu ku kibuga bakavuga bati nitwa tubizi ariko akenshi ubisaba ubizi ko iyo match zaba ikibagisiga Ferwafa no kuba abasifuzi n'amakipe avuga ko gye wo mu byo nabajije ntabwo Ferwafa kenshi igigusubiza ngo uwo mukino mu ukina ahubwira kubwira atabasifuzi babonetse ari gye biba mu magambo uwo mukino bari wawe ntaho Ferwafa ibuhuriye na uretse kubumenya no kuguha abo basifuzi ntakindi eh ntakindi ko Mukura yanditse ibaruwa yayo handitse ibaruwa yayo rwose isaba kuko nuko uvuga ngo nyuma y'amarushanwa ya kuko nkuko utavuga uti rero tuvuge Ferwafa fonde yashyizeho champion yatangiye ukavuga ngo ngiye gukina umukino w'igicuti kandi ziko champion yatangiye nawe uribuza uretse ko nyine nawe uzakina muri yo champion ariko hapa ari amarushanwa ya Ferwafa yateguwe mbere yuko ayo marushanwa aba nawe ibyawe bindi byayo bya mbere ushobora kubitegura yego wabitegura ariko ukabimenyesha ntacyo bitwaye gusikiriho abantu tudatinda cyane ngo Ferwafa ntabwo ari nigita gusubiza mu buryo bw'inyandiko akakubwira atabasefuzi babonetse na communication agenda ko rwagati ya Ferwafa niyo kipe noneho rero yego nukuvuga ngo icyo gisubizo cya Ferwafa cyo mu magambo cyo cyo cyerekana ko muramenye mudakora ibara hanyuma rero icyo naringiye kwinjiramo ni ikivuga kiti ku mukino wa Super Cup hari ahantu hari amabwiriza ko nta kindi gikorwa cyaba cy'umupira w'amaguru ikipe yakoresha uvuze ngo Super Cup iri kuba nta kindi kintu mu gihugu mu kigena n'umupira w'amaguru gishobora kuba cyaba Super Cup yagarika ibintu byose rabiba. Icyo nicyo kiri kwibazwa. Ese mu mabwiriza birimo? Ibyo byagusaba kwinjira mu mategeko ariko nge nshobora kwisunga ibiriho nkavuga nti oya. Kubera iki oya? Kuko hari n'izindi kipe zizakina kuri uwo munsi zari zarabyemerewe. Zirimo gasoge. Zirimo na ntuza ahubwo. Nabugesera nawe numvise ishaka kuzakina. Gasoge na Edenzeri ngo ufite match ubwo byabya ubwo bisakuje ubwo byose barabikuraho ubwo bitumbye gutya ubwo byose bireta bivuga ngo byabindi byabaye by'amatara ejo bundi bati stade Pere Stadium amatara ni kibazo zose bagahita bavuga bati match ni zizakurikira ntabwo bizaba ubwo bisakuje gutya ubwo bisakuje gutya bundi nabyo bari bubikureho kuko urumva nta kuntu Mukura yavuga ite tuteguye igikorwa Ferwafa cyangwa kandi ari umukino wa gicuti ngo yemere undi uri bubere ahandi ariko se Leonidas mu buryo dukoresheje logique yumvikana iyo match yihariye mu buhe buryo ku buryo nta kindi nta yindi match yaba mu gihugu iyihe ya Super Cup ntabwo iharire burimo kuko ni match ihuza amakipe abiri yifitiye abafana bayo arebana n'ibyayo azaba afite abasifuzi bayo urumva n'abakomiseri bayo n'abafana bayo ibindi bikazabera muri metero muri kilometero ijana n'abafana bayo nukuva ngo bivuze iki ibya Super Cup ntacyo basangiye ibya Super Cup cyo tegeko serera hari rero nidu cyangwa na ibya Super Cup bya Pere na police ntibireba Rayon Sport ntibireba Mukura ntibireba Kiyovu ntibireba Kigali bireba nyine ya Pere na police batsindiye kugera kuri iyo Super Cup n'abasifuzi bari bubasifurire na Ferwafa iri bubikontrole n'abafana bayo makipe bari buze kubashyigikira pe buryo uzi ko icyaba gikomeye keretse uvuga uti ni nka match ya shampiyona ni igikombe cya shampiyona tugiye gukuruzinga umwaka cyangwa ni Peace Cup kandi nabwo ntabwo iyo Peace Cup yakinwa finale ntihabura ko hari ikindi gikorwa cyabo ntabwo byabuze none se niba wutara kigezeho wabura gutegura wabura kugira undi umupira niba ufite gutegura ariko keretse tuvuze ngo rewe ni dasi mu mategeko biranditse akantu yahereyeho keretse bibaye bihari bisha kuba bihari we oya ntabyo oya ntabyo Nabyo niyo byaba bihari byaba bikocamye byaba bipfuye ngo kuri Super Cup ntazagira ikintu ntazagira ikintu Super Cup turebe kuzindi Super Cup zageze bihari match zabaye ariko mwebwe muransetsa ntubona nyine mu Rwanda tugira ubudasa hari cyane yigeze kwera muri Afrika y'epfo champion iri gukinwa oya no muri Maroc champion no muri Maroc champion yabikinwa none se nanye ni ibirushanwa riri kubera mu gihugu champion igakomeza niki cyatuma umukino wa Super Cup wabaye indi none da turifashisha ingero z'ahandi sibyo mu gihugu cy'Ubwongereza tuzanye nabwo tuzinjira mu mwaka w'imikino kuwa gatandatu Manchester United iri kumwe na Man City Wembley Stadium saa 10 Ese izo saa 10 izo saha na kindi kintu cyaba Tottenham Tottenham yatumiye Bayern Munich match subi muri uwo mugi wi London aho hafi Brighton nayo ifite umukino na Villarreal na Villarreal ku munsi umwe sibyo
na komitsi wajya kuvuga ko Ferwafa ikireye ibibazo bidakenewe hirya hangaha muri Tanzania yego barakina ikitwa ngaho ya Jami community shield yabo ariko singida nayo iravuga iti natwe dufite singida day izabo ibyo muratubwira iki tuzatera imbere gute Ferwafa ariko postinyo ayumva amakipe murimo murayasonga amakipe afite ibibazo aratangira imyitozo akererewe kubera utwo tubazo eh narabwiye nti ni mushaka mwemere banyarwanda banyarwanda kazi n'abayobozi b'umupira w'amaguru twemere tugume muri wa mupira wa segiteri wabakinyi bakina bavuye gukora muri Osiri Cafe wabakinyi bakina bavuye gukora muri Monaco Cafe ndibuze kukugarukira ko narakuburanyije mwubwira uburyo turi semi amateri turimo turinjira mu kiciro cy'abantu bashaka gushyira umupira wabo ku murongo ariko nabigenderaga ko ari uko abakinyi badahinga iyo miceri nk'uko bivuga badahinga izo kawa ariko niho bigana amakipe arimo arasongwa mureke umukinyi tujye dukinisha abakinyi Caravelle yahaye akazi muri Esperanza Moteri nava gukora muri Esperanza Moteri avuye kwishyiramo bya chapa manaje waho yisanga muri AS Kigali yisanga muri AS Kigali icyo nicyo cyonyine kiri umuseriveri wa Monaco Cafe yisanga muri mu ikipe runaka nuko bimeze kuko ntago wambwira ngo umupira uri bugira ubucuruzi ngo umukinyi atungwe nawo nurangiza ikipe yateguye umukino wo kuba yatuma uwo mukino utuma ihemba baba bakinyi koresha ubukureho ngumwire ngo umukino uri kujyana mu buryo bw'ubucuruzi bo hari indi angere rero leo ni dasi tugenda tubireberamo Ferwafa reka mvuge nti icyambere turebe impamvu zabiteye cyangwa se twasuming harimo gutinya competition gye reka mere kuri icyo kintu ariko nabyo bidafite ishingiro kuvuga ngo Rayon Mukura igiye gutumira Rayon hari abantu bazavana Kigali bagihuye hanyuma umukino wa pe na polisi wa super coupe wa Ferwafa ubura abantu kandi ibyo siko ibyo na ubone icyo ngicyo nicyo yakinye cyambere reka duhere kuri cyo navuze mbere ubwo ngiye kujya mu mpamvu reka duhere kuri cyo duhere kuri cyo nabajije nti umupira iki gikombe cya super coupe kireba nde nandi kireba APR na polisi kireba APR na polisi zifite abafana bazo kireba abafana bandi na ibindi ni cyane andi my equipe abasifuzi ba Ferwafa na Ferwafa ubwayo bo kubikontrola yego none niba super coupe ba APR na polisi n'abafana bazo abamukura na Rayon bagiye kureba umupira wa Mukura na Rayon bitwaye iki Ferwafa kandi yahomba navuga ngo igisubizo naho bihuriye fosinyo staff nako yakuzura uretse gato wumve ntabwo umukunzi wa Rayon n'ubundi azajya kureba ategetswe keretse n'ubushake bwe n'ubushake ntabwo ategetswe kujya kureba APR na polisi ariko na yindi match ihari kubera urukundo rw'umupira w'amaguru oya urukundo bwo kujya kuri stade bivanga amadosiye nta rukundo wanajya kureba Manchester United na Man City urukundo rw'umupira w'amaguru wajya no mu birori bisanzwe urukundo rw'umupira ako kantu nyine ntago babakanarije umba chafi urukundo n'urw'ikipe wiruvanga n'urukundo rw'ikipe yihabwihaye oya urukundo runakomeye n'urw'umuntu akunda ikipe ye abakunze b'umupira w'amaguru bazajyayo badakunda amakipe ya Rayon Sport na Mukura cyangwa se na Kiyovu na AS Kigali ariko umukunzi wa Kiyovu ntiyifuza kuzajya kureba APR na polisi mu gihe Kiyovu ye cyangwa se mu gihe Mukura ye cyangwa mu gihe Rayon ye yabifite cyane ijana ku ijana ibyo niko bimeze umufana ajya kureba ikipe ye uwajyayo mu bushake bwe n'uwo mureyo wavuga ngo azajya kuzi mu bushake bwe ntategeko kuri hari none se Shafi abare ubwo rero abare yo nibo batunze Ferwafa njye ubwo niko ngo nahitamye kugeza aka kanya rero ndo none se ubifashe muri iyo context niba Rayon Sport ijya gukina na Mukura bagahita ba match get isu ivanwaho kugira ngo Super Cup ibeho ubwo ushaka wabivuga gutyo nubundi Ferwafa banze bo nicyo kintu ntabwo iyi Super Cup ubukana bashaka kuyiha nibyo bari bukore ntabwo yitabirwa nk'uko uyu mwaka ushize yari imaze hari ari muri Rayon Sport umwaka ushize nk'uyu munsi rewo ni dasa amatike yari yashize uyu munsi ayo matike ntaranajya ku isoko n'uzi nk'uko yijana dore aho ngaho wacu niho bipfira Faustinyo ubundi se ni ngombwa ngo byitabirwe kimwe ayo makipe ntabwo afite abakunzi bamwe ayo makipe ntafite abakunzi anje ziri wo muri uwo mukino icyo abantu bategereje muri uwo mukino naga no guhangana ntabwo ari bimwe ariko muri kubagirwa ko Ferwafa ibitaga cinga gafaranga ariko ugasanga Ferwafa uzi ku Super Cup byashobokaga nuko bashobora baba batari ku uwa yijyana ingoma niho muri za Tanzania niho banadusigira bashobora gufata ngaho ya Jami bakafata Yanga na Simba ntibazijyane kuri wanja wa Mukapa oya bagiye Zanzibar ngaho ni bagiye Zanzibar yego none se bayoboye ko stade ya Tanzania ijya mu 1600 bayoboye ko iyo Zanzibar bagiyemo niba ari wanja wa Amani ishobora kuhita renza ni 1000
ariko umupira wabo barashaka kusanzibiriza ko abantu urumva baravuga bati niba Simba Day yabaye Yanga Day abantu barebye ayo makipe reka makipe tunayegereza abaturage twayajyanye mu baturage iryo ngiza za twabwo ariko twabwo ngo umupira wacu dushaka kugira kinyamwuga dushaka kugira umupira ucuruza ubwo buhanga nta burimo ahubwo urasubira mu tubazo twakera turaho ngo two kuvuga ngo ushyire mu bibazo abantu bajye kwikoma mu Ferwafa wenda Yanga Mukura yanzereyo yanze ikipe z'abaturage ariko bihita byumvikana ibyo ngibyo ugateza ibibazo bihita bigira bihita binabyumvikanisha none se niba wowe Ferwafa ufite amafaranga ntabwo ujye ugira crise izo kipe zigiye gukina APR na police ntizijya zigira crise ariko Mukura yishakisha kugira ngo urebe ko yabaho ihemba abakinnyi bayo ikemura utubazo tumwe na tumwe yorganije umukino wa gicuti abafana ngo bajye kuri stade utireka da utahubwa babafana nibaze nibazi wanje nibazi wanje nibazi batanga amafaranga Super Coupe igira amafaranga hanyuma twebwe Ferwafa n'umuntu tugira budget tugenerwa na FIFA naki twebwe abari twebwe tubona amafaranga menshi ibyo bintu urumva bisobanutse none da kintu kiba giharangaha ubitubibona Ferwafa ijya gupanga Super Coupe tutabeshanye yarabanje gutekereza ku kintu kitwa gafaranga mbere y'ibindi bintu byose Faustin nubwo akakantu nagakomozeho ako gafaranga wakabona ako gafaranga bazakabona kangana n'ubukana bw'umukino Faustin dore kintu gihari ako gafaranga n'ubundi bazagahabwa n'abafana ba PL ndetse n'aba Polisi dore ikintu batekereza ubundi ako gafaranga gazatangwa n'umuyovu n'umureyo kuki bashaka amafaranga kuki bashaka amafaranga y'abareyo reyitakine reka tuvugishe ukuri Polisi abo bafana bayo ba Polisi ko tujya kuki bashaka oya nanye nakubaje kuki bashaka amafaranga y'abareyo kandi reyitakine ushaka yabareyo Tanzania niko babikora neza baravuga bati Simba yabaye ya gatatu reka ngaho ya Jamii tugira amakipe ane Simba tubona uko nayo izabirimo ire included uko niko bigenda bagahindura forum uko niko bigenda ariko rero urashaka yabareyo itakinye se Faustin dore ikintu cyabaye bakize ibyo uriteranya n'abaturage mu bintu bidafite urumva udashaka kunyunyuza imitsi ya rubanda tujye tunavugisha ukuri tujye tunavugisha ukuri izo kipe none ushaka kunyunyuza imitsi ya rubanda muri rokiritoma muri rokiritoma zaririye zirimara ntacyo bazihaye nta namava nta batera nkungugira champion ziraho zirana namye yego urangije ikipe zitegura utuntu zikura mu dufaranga duke ugiye kuzivangamo uziteze imibazo noneho ikipe ya mbere niyo wahembye muri championa izindi zatashya amara masa dore ikintu gihari none mugiye ziri kwiyungunganya ngo zitegure championa itaha zireba ko zazabigenza nabyo utangiye kuri ejo amavoruve naboneka ikipe ni kubwira ngo twabuza yo guhemba ikipe ziraregwa muri FIFA zikirirwa zishyura ubwo ari cyo uri gufasha umupira wa reka duhere kuri Kiyovu yari yabaye ya kabiri muri iyo sezo yari yabanjirije ntiri gukubuka mu bibazo byo kwishyura miliyoni ijana na Ferwafa yayimariye iki ntiyari yabaye ya kabiri hari n'urutoboye hari na miliyoni eshanu Ferwafa yigeze iha Kiyovu ngo nuko yigira inama y'uko yabigenza iyi Ferwafa yahuye n'akabazo gakomeye cyane yakubitanye n'iyi Mukura yatumiye rero kera nigeze kujya kwa padiri Padiri yo ndamubwira rero padiri dore ni kubona muzehe yanyimye Minerval kandi rwose reba muri Caritas ureba muri Caritas ntange urabona ko no mu maturo ureba ukuntu wabiringanira aritonda mwana wanjye rero nakugira inama yo kugenda ukajya wisengera Imana kandi nandi vadisha pure kandi mwana wanjye ujye usenga cyane usenga icapure mu gitondo na nimugoroba atubwo kandi nanjye ngiye kujya ngusengera mwana wanjye kandi bifaranga birahari kandi ujye ugira imyitwarire myiza none se padi ubwo se koko Minerval ndabigenza gute mwana wanjye natwe rwose ntabwo umubyeyi Maria arahari ibintu biba bikaze yoni dareka ducumikeho gato ariko iyo ngingo ntiturayivaho kuko turaza gutera icyumvirizo turahamagara mugenzi wacu Gateredimo yambwiye ko hari utuntu yarahugiyemo kanya turaganira nawe n'umunyamabanga muri Mukura Victory Sport atubwira uko bimeze no muri Ferwafa n'ibidukundira turakomeza kugerageza ariko twari twakomeje kuhahamagara muri Ferwafa ntabwo iyi ngingo tuyikurozinze turacyayiriho kera wabango ni Ferwafa Sekafa Ferwafa ituzaniye Sekafa rwone none tuzaniye ibibazo mu makipe rwose munyantwari ibintu byari biri mu murongo mwiza reka nuko nta byari cyakabicokoje uyigeze nonese niko naza kubikubwira yahuye na Rayon irwaye yahuye na Rayon ntakiri gukora nta mafaranga ziteredimo muri Mukura katwumve rwose agahinda ka Mukura ko ndumva nta kindi bari bukore natangira arira umukunzi w'ikipe niba ari umureyo niba ari umuyovu ntahahuriye na Super Coupe ntahahuriye n'ibya Super Coupe kuko siwe uri ku mukino wa nyuma
APR ifite abafana, polisi ifite abafana, nibarebe iyo match. Gihuza umureyo kikamuhuza n'umuyovu, kikamuhuza n'umwaperi, kikamuhuza n'umumukura, kikamuhuza n'umumarine, kikamuhuza n'umwetenseri na ikipe y'igihugu Amavubi. Pe ibindi byo ni ibindi. Ferwafa aya makipe twavuga ko nta n'ikigaragaru yakoreye muri tuvuga ngo umwaka mucya w'imikino tugiye kwinjira mu ki ni iki muri iyo Super Coupe muzamurika wenda n'amakipe yaba yishimira avuga ati reka dutereke gutegura ibindi bikorwa tujye no kumva mwadushaki mutera nkunga sa makipe agiye kongererwa gafaranga uwo nawe Uganda baricara bakavuga bati reka dushyireho Super 8 dushyireho amakipe kine irushanwa bona gafaranga agiye gutangira umwaka byibuza na competition yari Ferwafa icyo ntaje nta precision wateguye ntacyo wavajije ikipe n'imwe Mukuri guza abakinnyi giye muri Ghana giye kuririma iryo soko ikubise hose iravuga iti byibuza dutumiyereyo hari amafaranga mukuri bubone ariko wowe kukuvuga ngo reyo ifite abafana benshi bagomba kuba bajya aba reyo ntabwo bategetswe kuri match ya Penda Police none se aba reyo nibo batunze Ferwafa aba yovu nuko n'aba yes Kigali nibi bafite ntabwo bazareba ikipe zabo Harya nigeze gukangurira ngo abantu kutajya kuri stade hari umuyobozi w'ikipe yaranyirengeje. Niba yari ntuzana azabikubabarina. Harya yari kina kina. Yari vision ya Rayon Sport. Ndavuga nta ya vision ariyo yakiri. Ntabariyo muzaje ku mukino wanyu muzamwakiriye. Kuko zimwe mutunze vision. Ubu mvuze ntabariyo muzi akanyenyeri mu gakande mukerekeza kwa Rayon Sport Ferwafa yanyirenze. Ariko baperi ndebakangurira kuzajya kuri Kigali Press Stadium muri benshi mukuzurira ya stade polisi namwe abapolisi mubakure mu bice byose byaho mugomba kubakura nkuko mwabazanye kuri Bugesera iri ya stade yuzura baperi n'abapolisi abariyo nimushaka muzigumire mu rugo ndese ndabeshya bazakerekwa kiriya kirori ntikibareba kiriya kirori ni icy'aperi na polisi Ferwafa kirabarebaho iki ibyo na ibyo rwose ushatse wabikangurira abantu nabibakangurira hajya yo oya njye kubindegera none si nibyo uri bubakangurire nabo buyabashyize mu mutima none se byo vaje uteje impaka zitari zikenewe harabari bugi butari hari nabarebari buzivugira ibyo Shafi yavugaga bakavuga ati katwigire kuri peritoro iyi match wenda ntacyo ariko icyo kintu bakereyemo kiratuma n'uwarufite gahunda yo kujya kureba iyo match atazajyayo Oya, isabwa abiretse bikitabirwa n'abakunzi ba PL n'aba police. Ubundi uretse noneho ntubona kuri Kigali Press Stadium. Ubundi mindi kipe ndayo kumumena yagomba yashobora kuvuga ati reka dute nuko ka mumena nyina ari aka stade ka ntaki. Cyane. No kumumena rwose akabera ikindi kiro rikindi kiro no kwa gato. APL na Rayo za kinye nta matches za ijuru ya championnat ziragara. Zitabase. Ntiziba. Zitaba. Ntabwo ibyo ari igitangaza wavuze za cyane zaberaga mu bihugu championa zaho ngaho zigakomeza ariko iyi ngoma ya Ferwafa yatangiye nayo kwijandika muri ibyo bibazo aho bihuri ugatuma abantu bajya gutekereza ngo si ibintu byaba byakozwe na runaka na runaka uyu wari yoborera hari ibintu ubuvuga ute se nyarwari ko wabaye mu majyepfo wabaye mu abaturage uzibi uburyo birya bakimara Ibyo byakabaye bikorwa n'undi muntu utazuba bare bw'amakipe babaye mu magaju uzuburyo ikipe ijya gutangira umwaka igowe nko gufata iki niwe wifatira icyemezo nko gufata iki cyemezo haba harimo logique ariko ntabwo bishobora kuba atari Ferwafa none se nindi Super Coupe ni yande oya anga ni mugihe ni Ferwafa Super Coupe ni yande ni Ferwafa si ntitegurwa na Ferwafa none se undi wundi wajya waba behind nindi uyibyo bintu ni yabandi oya ne Ferwafa Ferwafa niyo byose biribuze ku mutwe niyo nyine bite ariko washobora kwinjiramo izindi nzego zikabwira ati ni umwe mu tegeka Ferwafa ariye hashobora kuba hari nk'umuntu umwe muri Ferwafa niba namwita iki niba namwita gute ko ateye ate oya ni umuntu waba uri muri iyo systeme y'umupira cyangwa se uko cyangwa se akaba ari rusahurira mu nduru uvuga uti Rayo niza abari bakitabiririye uriya mukino nange wenda hari ukuntu nzihengeka nkakuramo icyanjye cyangwa se babandi bo mu matike bakavuga bati cyacu ni kugoragoza ariko ni toroshye nge ninyurizagamo bagakorana nabo muri Ferwafa bakavuga bati musige wo tudashya tudashya cyacu mikibe cyinshi amafaranga aboneka ari menshi abareyo batazajya mutare mukumire no guteza ibibazo bidafite aho kudatuma bajayo na stade nibayizeho byo biramari icyo ngenda bakangurira kutajyayo
byo byamari usabye abafana bandi makipe oya reka manze sababa reka manze sababa bajya aho bivuge neza kutitabira umukino wa peri na police reka manze sababa bajya yo mbere kwitabira gusaba batajyayo ndakangurira abafana ba peri muri zone 1 mu ntare ya kabiri muri nkora mutima mu murava mu baki mu bavuye musanze muri musanze fan club ya peri muzindi zose kuzajya kuri stade muri benshi nkuko twababonye ku mukino wanyuma mukina namagaju mukajya muri benshi stade bayuzure iri stade mukayuzu nkakangurira abapolisi bigishara abapolisi bigyagatara abapolisi bahagana ya bakunzi ba polisi mugahaguruka mukazajya kuri benshi hariya namatata namakimu kazuzura iri ya stade hanyuma rera bariyo amafaranga ya bari buce hariya mugakanda kanyenyeri hariya kanyenyeri kanyu ni na kanyenyeri 700 na kabirira kabareyoze atataza kunjyaho mukavuga ngo ni njye wayajyanye kabareyo akanyenyeri 72 mugakurikiza amabwiriza amafaranga akinjira ku ikipe yanyu kuko Ferwafa izaba atunga Ferwafa mu gihe muzamwugarije ikipe mutayishyuye Ferwafa izaba yigaramiye none ayo mafaranga muzamu yajyana mu rwanda nawe rero ibyo byari kugumura abafana reka abantu bigire kuri match barebe mugume kuri Kiyovu yanya kanyenyeri mukajwigiriza mukohereza ayo mafaranga mwakajyanye muyohereze muri Kiyovu yanyu dore ikubutse mu bihano bya FIFA kandi Ferwafa ntacyo yabafashije aba mukura namwe nuko naba yandi makipe ariko apel na police muzuzuri ya stade abandi babura aho bajye pere na police buzuri stade none cyereka sibo barebwa na super coupe ariko ibi bintu Ferwafa koko niba yabikoze icyo kintu turi gutekereza yari igamije cyo kuvuga ati abarya baramanuka ihuye karaba kabaye stade rambaruzi cyabari kimwe gikomeye cyane cyangwa cooperation yaba matike na Ferwafa byashoboka ibyo bintu kukurebye na kindi kintu Ferwafa ishobora kwitwaza tatu mukuru wa macho wo mu matike nabo muri Ferwafa yabantu bo mu matike na Ferwafa ariko da Ferwafa natwe hangaha hari ikintu tuba tugomba gutekereza ikipe yitwa APR Football Club barabizi neza ko yari ifite abanyamahanga sibyo ivanye muri Sekafa ivanye gukina kuri match day ya Simba bafite ekipe yitwa Police ni yitwa APR zigomba gusokera igihugu barabizi kwitwa Rayon Sport itazasohoka icyo gihe nakindi abareyo benshi bavuga batereka tujye kureba wa munyamahanga wa APR oya bikubitanye n'uwo munsi bikubitanye n'uwo munsi nukavanga ibintu bibiri abanyamahanga ba APR n'abanyamahanga ba Police ntaho ntibarebwa n'ibyareyo abareyo ntibarebwa n'ibyabo banyamahanga ba peni ariko abareyo bajya kureba bigishyushye barebwa n'ibyabo bakeneye nabo kureba nanone Adama Bakayoko bakeneye kureba Fare Nyange niba ari nyanganyi niba ari nganyi bakeneye kureba ba Prince Elenga Ekanga ntabwo ibyo kujya kureba Mahamadou Lamine Ba cyangwa se Ramti mu gihe cyose ikipe yabo yaba hari urugendo ifite cyangwa umukino ifite so mugikari rero naganiraga n'umunyamabanga w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ntabwo anyemereye ko navuga twamuvugisha onea ambwira ati reka mbigusobanurire offline ndabyemera urumva nta yindi shu ariko ibyiza nuko burya bintu abagize abanyarwanda bakabyiyumvira kandi hari ubwo akabaye ku mwanya arawufite time aranganirije binsobanuro aka kanya maze kandi kamarade ambwiye ko Mukura bayishubije ko bidashoboka ishaka indi tariki kubera iki rero avuze ko ngo ari igikorwa ngo cyo gutangiza ngo umwaka w'imikino ngo amaso yose cyangwa se krebe zose zigomba kuba mu gikorwa gifungura umwaka w'imikino izo krebe bazazikorera iki muri icyo gikorwa gifungura umwaka w'imikino hahehe hari ubutumire se bazihaye keretse niba hari igikorwa bavuga bati ayo makipe yose azaba agiye oya n'ukuntu kundi manganya n'ukumuntu nyine abaguhaye umwanya iyo umuntu aguhaye umwanya umutega amatwi ukavuga turakoze nabyo kuguhaye umwanya hanyuma se bisobanuriye ibyo bintu bya haraho byanditse se da nabyo nta reka tubyemeze haraho byanditse muri ayo mabwiriza ya Ferwafa bakaba baragiye babwira amakipe bati mwa makipe mwe mu gihe tuzaba turi gutangiza igikorwa cy'umwaka wose twakinye super cup nta kindi gikorwa kigomba kubaho aho wavuga no cy'umupira usubije amaso inyuma ukareba super coupe zabaye wasanga nta yindi match mikari yabaye ubwo ni ubutiriganya ahubwo ubwo ngo nabo ngabo nibyo nakubwira kuko ari cooperation yabo ngabo n'abantu bo muri za muri iriya by'amatiki bavuga bati abantu bazazi ari benshi ariko mu by'ukuri buri wese arabona ko harimo akantu ko guhimana no kutumva ese we Ferwafa wakoresheje strategie zo kwamamaza umukino ugashyushya umukino bakawumenya kuko n'amakuru yarahari Mukura ngo yari
fite gahunda rwose ko umukino wayo kuva uyu munsi ari bushyiremo imbaraga mu itangazamakuru Ferwafa cyo no kugira nicyo kintu cy'ubwo biti nta numuntu uzamenya ko super coupe yabaye ubu nibyana gutangaza mukuru ivuze ati mwaretse seda tukagukura saa 9 tukagushyira saa 12 nabyo bakanga bakavuga ngo n'umunsi kandi saa masaha amwe kandi saa masaha kuri kakubwira uti mureke twebwe tuzicyanira amatara tukire ku mugoroba tukire ku mugoroba saa 12 zo kwa gatano nabwo batire ntabyo bakwemera bo ni ukuvuga ngo nubireba neza ikiri bukuru umufana mu mujyi wa Kigali kikamujyana mu ntara ntibashaka kucyumva erega Ferwafa kandi ubu mukuri yiba yatumiye amagaju uyo match ari kuba yari go ya urabyemera yari kuba mukuri yiba yivugiye iti tuzakina wenda na Etincelle u match ari kuba iyo match ari kuza match ari kuba ariko hajemo ako kantu ngo ni Rayon Sport abo bafeyo abareyo sabaza abareyo ubu wabagumuye nakubwiye ngo nabake warufite nge nakubajije ariko ntabwo bajye kureba iyo match abareyo ubundi nibo batunze Ferwafa Abareyo subundi nibo ba Esubundi nibo bazabonye kandi makipe niyo mpamvu njye mabwira nti iyo nkareyo itakiriye mpabwira bareyo ko numu ragenda nyine bijyana n'umupira utubakitse eh na bareyo muragenda mujya hehe nimwebwe mujya gutunga iyo kipe ugasanga nk'ikipe yakiriye reyo ye abareyo muzaze wakanguriye bawe niba nta bahari ukumirwa ugakumira ugakereyo dukorwa two kuba Yee shotora kugyanga bareyo bazitabire wakubatse byawo yica nimba chaka basibe cyangwa bazaze ko ndayica kugira ngo bashotore baze ngo bashotore ariko ariko bareyo muzaze icyo baremyemo akakanya abareyo baraguhima ntibaze aya ibi ngibi kandi twebwe byaye byoroshye ko Ferwafa wicara ugateguruka niba ari mobilisation uri bukore niba ari abantu mushaka kwinjiza amafaranga mukakira imbaraga muri abo ba kabange ba jangwani n'abandi ba peri na polisi kabwe tujye mu maradio muhamagara abakunzi ba peri n'abafite cyangwa se niba mushaka kwinitabirwa mugashyira kuri 500 icyo nicyo ni ikindi gitekerezo niba mutizeye ku giciro cya stade oya ni nabyo ntacyo bizeye ntabwo bizeye ko stade zuzuye mushyira kuri senyisa abantu bitabira ari benshi niba mushaka ko stade yuzuye ariko mureke mukura igikorwa cyayo nayo yitegurisha gusaruramo amafaranga yatuma mureke ikipe zibeho ariko byarangiye nyine ubwo ngubwo nyine byarangiye nyine Ferwafa ariko nyine nge nanzura mvuga nti umupira wacu nawe uburiye ikitiriro mumbwira ko ari professionnel yo professionalism narayibuze mumbwira ko ari semi-professionnel yo semi-professionalism narayibuze nakajagari ibintu biri amateri ni ibintu biri aho ngaho mvuga ko umukinnyi takabaye muri champion yacu agurwa miliyoni 70 cyangwa se 50 kandi ugira gutyo ukabona ibintu birasa n'ibigiye kujya mu murongo byakirwa mu murongo nande cyangwa rewo ni dasi hari izindi imbaraga ziza zi ubu Ferwafa niyo yafashe iyo initiative aha niyo ariko imbaraga zitegeka Ferwafa guhindura match none se sesengura nta zindi imbaraga keretse nazi kubwiye ni Ferwafa ishobora kuba wenda yakorana ntabwo ni kubyemeza neza naba mati ubwo byaba ari bumafia ariko n'ubu mafia kuko haraba bifitemo inyungu cyane none se ubu umupira mu Rwanda ntukorwa mu mafia akora umva babikime barabandi bantu bikime bare mukura none se Faustino nta zindi imbaraga na zimwe zabuza za kwintervening ahangaha ngo umupira ngo wamukura utaba nta nyungu zaba zibifite mu ministeri se yabifite n'izihe nyungu izo krebe zizakina se krebe se yabifite ubu apel yabifite izihe nyungu mu kugira ngo abareyo ngo bazaze bibamarira iki kandi n'ubundi amakipe se ntabona pourcentage kuri uriya mukino amakipe bayaha amafaranga ntabwo ntekereza ko apel na polisi pourcentage z'uyu mukino ziwutekereza Ferwafa ntitekereza pourcentage nyinshi kuri uyu mukino kuruta uko izo krebe zizakina ziwutekereza zitekereza pourcentage ariko Ferwafa rwose nayo teze ibibazo ariko kubera ko muri ya APR harimo abantu bashobora kuba bakungukira muri ayo matike bashobora ahubwo ariko nabyo ntibyakwitirirwa APR byakwitirirwa izo individu byakwitirirwa uwo muntu wagiye muri Ferwafa abo bahihibikanye ahangaha wa mugani tubivuge neza ntabwo APR birimo ntabwo APR birimo abyo ntabwo polisi yabijyamo ntabwo yabijyamo ahubwo nibyo bintu by'aba abahihibikanya ko se naguhihibikana harya cyane ibi bintu ni bya Ferwafa yarebye kubitira avuga iti nyamara ibintu birakomera ndi dasa navuga iti babareye baramanuka ihuye turashya urumva sekretari ya Ferwafa
abantu bo muri matiki cyangwa se bo muri hariya hantu bahibikana bashaka za percentage nyinshi bashobora kujya kubwira Ferwafa bati nyaboneka kumira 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 tabara abantu baragihuye bakiri kuwa gatatu bari manukira kuwa gatanu karabaye nta kintu turi bubone muri uyu mukino bati rero tabara tabara uyu mukino ukureho kugira ngo abantu tuzababone kuri Kigali Press Stadium ariko noneho nk'impamvu nka Ferwafa nta match gihurira na super leone